Mukora cyane hano se? Kazi gashoje gucanga. Mbangavuye musina guceho ucanga hasi. Utangiye kunyita. Bakobwa. Ucanga na gukora? Amafaranga menshi. Amafaranga ndafite. Kureba bino. Allo. Makuru. Meza. Meza neza. Nyine mfite ikibazo. Nari nkeneye kumufuta yo kwisiga. Nyine yarashize. Meza neza. Ni ikibazo mfite iratumva. Hari n'utundi tuntu nkeneye nyine zaza ryari. Nuze kuza tubivuganeho. Yego. Aribi. Sawa urakoze. Banguka ariko. Uguteye nukusabirangara. Sister, umere cyane. Makuru yawe. Ndabona uryoshye. Akomeze neza. Wese kandi bikeka. Koso ntabwo nzi ko niyo mpano hepfo. Nsigaye nibana na muzereka mpyisi. Gusa nabi. Koso kuba nsa nabi ariko amanjye mu kazi. Njye ntabwo navugana nawe usabwa. Uretse. Ubu tuvuge neza ko ubunyiriho birangiye. Oya ntabwo twavuga n'icyo usabwa. Ariko so kuba nsa gutya wasangiye mu kazi. Oya ntacyo twavuga n'usabwa. Ni ibintu byoroshye cyane. Okubwo nacyo kandi ndebura amafaranga agaje. Urakora ariko urasa nabi. Okay, sawa nacyo ubwo nsa nabi. Amafaranga nigaza nzasa neza sister. Ntacyo twavuga n'usabwa. Sawa nacyo. Sawa. Ariko mana we. Subukoko. Bantu barasuzuguye pe. Rega agasuzuguro. Bantu nk'abariya tagira uko basa. Baza banyivugishwaho ibibonetse byose. Bagasuzugura sinakemera. Umuntu nka buriya buba busa kuriya buza bunyivugishwaho oya. Yego nakemera bagasuzugura. Abakobwa basuzugura sha. Igihe cy'amafaranga ukabura akije. Basakuza. Kondo ejo uramwana kari kamuvunye. Bamuko bamura gakora sha. Kazi ni kazi. Ngabo yaramenze. Naribe. Mpamvu yo kwirirwa nicaye sha. Kazi ni kazi. Urayama sha. Urayama. Faranga ndayabona. Ndayakorera. Cheka hasojwe. Ngiye gukara. Mukora cyane hano se? Kazi gashoje gucanga. Mbangavuye musina guceho ucanga hasi. Utangiye kunyita. Bakobwa. Ucanga na gukora? Amafaranga menshi. Amafaranga ndafite. Wese se nawe waguhe. Cyane rwose. Ariko njye ndubaka ndumufundi nubwo nakoresha ngo ngiye kubumba. We narapatanye. Mfite amayeda kangari. Muri engineer se? Oya ntabwo ntabwo ndi engineer. Ivande. Imeze bite? Kuse ngaho uturutse mu bintu Nurute nje kukureba. Ariko kubesha. ariko se igihe cyose utana ibibazo gusa. Ntabizana. Ariko se ko mushwana murafite. Uyu ni cyara. Aba Vanessa. uyu ni umugome uyu nguyu uri kureba gutya mukanya arakwereka. Shaka unuka.
ubuse baramfungishije nzira ubusa uzi ngo yaragoye kubona hari umuntu wafunga ko azira ubusa nta muntu bajya bafungira ubusa avuga se oya ntacyo yahoze kare ariko kubeshya ngo iki ngo twumve ko atakujyagije ariko se ahubwo mbere kare mubeshye cyangwa namubwiye umukozi se akora umukozi arakora urabizi neza ko avuye gukora kuko afite n'amafaranga bamuhemba aya mafaranga ntabwo waba ubizi neza ko atoboye haraharagura inzu ariko se nkuciyeho uticara ahangaha ibikoresho se yavuye gukora ibikoresho ngibiriya ntabwo nagiye oya yaravuye kubeshya fata umwanya munini utekereza ku bibazo wajya utekereza ku bisubizo ariko njyewe narumiwe ubu we bahereye kare bakubeshya bari kukubeshesha utu dufaranga ariko mwagiye mureka gukunda ibintu mugakunda ibindi bintu wenda mugakunda abantu mutagendeye ku mafaranga nese urabizi neza ko njyewe ntakora ariko se ubundi mubaze igaragaza ko nadakora ni iki ko ntigeze nkubona uvuye mu kazi nyine ntabwo wambonye ikibazo ni uko utambonye ariko njyewe ndi kuva mu kazi Samusoni tuzi ibintu byiko oya we ngo bitu ko dufaranga miliyoni mfite n'utu dufaranga bihuriye ibi ni ibiceri muko uhumura uyumureke ni ikirara muze makuru yawe ibitemwa sawa ese ko ndeba ari kugusuhuza wagira ngo ntago mwararanye ariko sibyo birakomeye simera ukujyayo ngo ushaka kujya kubayo muko izimbwa shira izimbwa utubaye imbwa ariko so bayiki iki se ariko twita imbuto reka takwisinga wowe n'amafaranga ufite sawa yes mu kandi kanya nawe arayikwita ndetse yashaka guhakana ko utari imbwa aho ndi imbwa se uri kubibona izi zose ni imbwa buri kuzibona ni imbwa rubebe bazigenda zimuka ku musozi ako se muze niba turi inshuti tukaba turi imbwa ubwo wewe uri iki inshuti njyewe nawe inshuti n'imbwa nyana y'imbwa urumva urata muko ako sha cizana agatora mama wagira ngo warire umusaza umusaza yabaye gutera akavuyo ari umusaza yabaye cyakugize iki iki cyane akagiye cyose ese sawa iyi ngundu mwawe iyi ngundu se niyo utumye ugiye kuwutana iyi ngundu mwawe yo gutisha manje kugucika icara ku mafaranga sha uje kubita ku mafaranga ndo kuna amafaranga uyu afite n'amafaranga Yoga gose cha umurida umurida. Cyane gisambo. Agenda ubashwanye. Ntago mavuye. Nubwo atagira akazi ariko ni mumwe. Ariko n'ubundi mwe barabata mu bigo. Nyine nakazi kira pahanga kusoga. Ingero urabizi neza. Nese ufite amafaranga we. Je nta mafaranga mfite. Yatwerekanye. Nese ndi guhangana mu muri. Dere no kunoka. Note twama cyane amafaranga muko wirorera. Imbesire nivanga. Kambihorere mwigeragereze ni mubimbwa nari. Umva gatariko. Rekura mweke. Cyonde ariko tumukubita amafaranga sha. Avariko mubwi. Urayakeneye ndabizi mukanya wahamagaraga urumva ngo ibibazo ngo ibintu ngo amavuta ngo n'iki musuhuje ndeba nk'iki mbihaza so then ngakukanya amafaranga utangira nyine kunyiherejwe utuntu twakayaho unyikorwaho ukuntu ubundi kutambwa akazina kawe hajya witwa nde reka nakubwire cha bibera n'imbwa wanga kwemera buri imbwa ubwo mutarahurira ubwo mutarahurira mwigobe babuzwa n'iki kubakanira ako se ndabimbwa gutanga kandi amafaranga yawe se yawe ndetse nayo wewe uyu nguyu yarakora oya nayo ushaka kuntereza wewe reka rero nkubwire cyawe urumva ariko se uramujyana ariko burete twe kugenda ubanza umbwire ariko uyu nguyu reka nawe umva rero shaka ariko kunsunika habaye ako ushobora cyo kumunukira oya nacyo reka ngende ngaho nacyo reka ngende urabona amafaranga turi amafaranga ari gukora amafaranga ntabwo ari ikibazo ako twereka ya burya nagira gutya bakote kakabyara amafaranga ndagatura mama abasaza ntabwo bagira amafaranga kuze uri gusakuza gutyo ufata ubwoko bwa gutya uyu ni uwanjye ako se kumurubona uribe ko uri hakuri ari wanjye ako se niba ari wawe rero ngubwire imbuje shaka kunago gutumura ngo kira tuvane mwe cyawe genda ubona umukobwa ariko muri muze ko wese kintu ari amafaranga n'umukobwa ushaka ndashaka umukobwa shaka sasa wamenya kushaje siki wacenga mukubita mugongo wa tembo mukubita iki mugongo wa tembo kurira muri za bombo zititenga zijo mvuga mugongo wa tembo se kandi yavugaga oya ninzu ira arafo nziza cyane bitaka mugongo wa tembo zaje ndiziba ku manegeka ziba ku manegeka musanze yubatse yubatse ku manegeka no bari twakigenda mujyayo ariko mujyayo ako se mvare umubwire
genda mu rugo birabituka umanje bitarura urumva haragara amafaranga urakuramo nushaka ukajana nshakanya jana pe ukagenda ariko nacho amafaranga nibo yakuremo ariko ibintu ndiko kubwira ore wa mwana yibe mushenga jimbyishizira ku nimudashaka ibintu ndiko kubwira umujano nawe ugende ndihongera no kubona tubana kusuko tuvuye kunyirukanya burundu birarangiye ko ugiye ndani amuzi ko kora bimwe ariko se bugenda aje cha manze ninjire muri bombo sti enda amafaranga ariko za ngo musigarane za yate muko rero ese burya wa muhungu yari umukozi ura kila ni igikozi twicarere ngubwire rati kanati muko ibintu no kugira cyo shuburu reba brazil ni bivandimwe barabace baravukana bose se baravukana Randi wende bagutya muko buraje buraga nagukunze cyane ndabyumva ko akunze nta nubwo naretse ko bari ari abakozi ziranimba ni bibobo biranga ariko baranakora ukabahemba burabaranije ubahemba uranje ikintu cyose ushaka muzega ptisi na kimwe yabo none se kumwirukana kandi aragiye amafaranga ni iki cyavuze bamuzega ptisi ndagatora mama ndagatora mama amafaranga ni iki cyavuze ubu bavuga amafaranga sugasohora ibibiri buriya muzega ptisi ikintu cyose ptisi abara amafaranga ugiye kumwitabika rero arategeka nta nubwo twavuga uri kumwitabika akuje ushaka amafaranga cyangwa nakugashaka oya nta kintu twavuga uri kumwitabika kandi wanyimye n'amafaranga njye nari ndi gushaka amafaranga ngubite ngoti hasi yaza mbaracha mukore kurikiza ndagatora pereza amafaranga nyine pereza amafaranga ni kutayampaye byihorere ndagiye kwirebera wa mukozi wawe kuko weho uhemba amafaranga ntuyasigarane bakayatwara tugende mu rwego rwo kuba tugende oya genda hano ni waba ari kubona hano ni iwanyu tugende nkaguhereje genda yaza agashura gashaka cyane agashaka genda yaza genda akagenda genda akagenda aho yazane amafaranga nyamara amafaranga ndagafite ndagatora mama akoce inzira binano mwere akacangwe akacangwe no mwere ai wewe agatora binano mwere kenda